TV. Murakaza neza kumenya ICTTV. Umwe kumwe n'umuvandimwe Francis Xavier. Akanya tugiye kurebera hamwe isomo rijyanye n'uburyo umuntu akora porogaramu mu mashini, icyo twita uninstall. Ugafata porogaramu wakoresha kandi utakiyikeneye ku mashini, ukabasha kuyikura muri mashini ikabasha kuvamo. Turabireba rero mu buryo bubiri. Turabireba mu buryo umuntu ashobora kujya kuri start, akajya muri control panel, asacinga muri control panel. Yamara kugera muri control panel, iyi ni inzira ya mbere tujya njya kwereka abarebamo programme, bakaza kuri programs. Yamara kuza kuri program, bakaza kuri programs and features. Bava kuri programs and features, ugahita ubona lista y'amaprogramme ari installe mu mashini yawe yose. Kugira ngo ariko ugire iyo ukuramo cyangwa wongeremo, ugomba kuba uri umwadimin ufite uburenganzira cyangwa akawunti yawe iyo mashini ari administrator. Iyo winjiye utari administrator bagusaba password ya admin. Kugira ngo winjiremo mu wundi muyuza uzakuramo porogaramu, ugomba kuba uzi password ya administrator mu mashini. Ugiye rero ninjiye muri akawunti ari kuri admin, ntabwo ari ngombwa wansaba password. Izi ni porogaramu ufitemo lisiya zose, urazibona ko ari zose. Ushatse urugero ushobora kujya ujya gukuramo porogaramu runaka ngiye gukuramo, reka mfate mu rugero, dufate KMM, yenda dufate ushobora kuyikuramo iyi ngiyi cyangwa tukayisana. Reka ndebe nk'indi yenda nk'urugero dufate nka BlueStack. Kuzitakamara na irinstaye muri mashini ifite jiga imwe n'igice n'isayizi ifata ni nini cyane, iyi BlueStack. Cyangwa ngakoramo indi yenda aka kantu ka megabayiti eshatu n'iki ni ASCII toolbar, njya kugakuramo ndagakirikaho kaba kari selected, nyuma njya ngire uninstall. Uninstall mbaza ngo nshaka kuyikuramo, ngire yego, ntegereze iprocessing noneho iri kwishaka uburyo ikoramo iyi porogaramu twaza kuyinstayemo. Igiye kuyikuramo ivemo burundu. Ubu ni uburyo bwa mbere yenda umuntu ashobora kuba wakoramo porogaramu uciye muri start, ukajya muri control panel, ukajya kuri programs, ukajya kuri programs and features, ukajya tujya ku rutonde rw'amaporogaramu arimo, ukajya ukiga kuri imwe ukayiseletinga, ubundi ukaba ariyo ukuramo cyangwa ukakora repair bitewe n'uko wenda yangiritse. Ubu turi mu gikorwa cyo gukuramo porogaramu duciye mu nzira imwe. Hari indi nzira ya kabiri mu gihe igikunda ikivamo twaciyemo. Indi nzira ya kabiri ni ukujya kuri start, tukajya kuri settings. Waba kujya kuri settings, kuri settings zose zikora kimwe. Inzira ariko ni inzira ebyiri. Settings yo kaza ukajya kuri app or application cyangwa program zose ukaklika. Iyo wakiritse muri settings ukajya kuri app, uhita ubona programs cyangwa application and features, ugategereza ikafisha. Iyo kira za afisha ngizi zose zazindi twarimo tubona turi muri control panel, no hano ngizi ziragaragara iracyarimo yandi ariko turimo tutayikoramo. Aha naho ushobora guhita ukoramo porogaramu ukoze muri buriya buryo, cyangwa ni ukuza ugakirika ugakirikaho ukaza muri selekiti igahita haza ijambo modifayina, ariko modifayina dizagitive ahubwo uninstale. Uninstale ugahita uyikirikaho ukamara kimwe n'ugiye kuyikuramo cyangwa ugiye kuyiripeyaringa bitewe n'icyo ugiye gukora. Ubu ni uburyo bwawe n'izindi porogaramu zose zifite muri iyi mashini, byaterwa niyo ushaka gukuramo mbona bitari ntakikeneye. Bivuga ngo wowe udashare ukagira uninstall, ikambaza ngo nshaka kuyikuramo nkagira uninstall. Hano rero nigaza ngo uninstalling iri gukora igikorwa cyo kuyikuramo iyo porogaramu. Ubwo ni uburyo twakoramo tujya dukuramo porogaramu mu mashini. Ubona ko utari admin ntabwo yakwemerera, ushobora kukirika reka kugira ngo ngwane ishobora kuba tudu disuwani disuwani, ugashyiramo izina na pasiwadi by'umuntu. Iyi ngiyi urabona ko ivuyemo, ushobora gusibamo n'ibyo byose birimo by'imyanda, urabona ko irimo kuvamo.
yarangije kubamo neza urabona ko ku rutonde isigaye ntayirimo iziva hano yari iri hano izivamo na bwa buryo ubu ni uburyo bubiri mberetse dushobora gukora porogaramu kwaca muri settings cyangwa kwaca muri control panel byose bikora kimwe ni uburyo twarimo tugira ngo twenge uburyo umuntu akora mu porogaramu mu mashini kuyisaramo kuyisubiramo porogaramu nabyo ntabwo bitandukanye n'ibi ko kuyishyiramo bigomba kuba ufite porogaramu yayo ubayishyira kuri furashe ukakurikiza amabwiriza tuzabireba n'uburyo umuntu yasara porogaramu mu mashini ubu ni uburyo bwo kudesinisita cyangwa gukoramo porogaramu mu mashini runaka duciye mu buryo bubiri murakoze murakarama mukomeze gukora subscribe mukwiye kuri subscribe kugira ngo ibiganiro dukora bigire bageraho imbere y'abandi kandi dukomeze tuvuge neza dukurikirana ubumenyi ICT TV Thank you.